Alo? Alo. Sabo, bite? Sawa. Umeze neza? Ndashima Imana kabisa. Nakwandikiye kuri WhatsApp ko utasubije. Ubwo hari ukuntu message ziba zaje, nimba wanyandikiye kuri ya yindi y'akazi, hari ukuntu message ziza zikaba nyine nkazigenda zisubiza bitewe n'umwanya. Okay, nakwandikiye, naragukunze mwana yanjye. Mva. Oh, murakoze mama. Murakoze nukuri. Wifashe nka blague se? Blague? Blague gute? Ni nkaho bisanzwe. Ruzi si ibintu bisanzwe se, hari ukuntu umuntu nyine agukunda umufana cyangwa icyo akaba yawe. Ni byiza rwose, nanjye ndashimye mwa murakoze. Oya, ushaka kumbera boyfriend. Boyfriend? Yego. Ko nta mafaranga ngira? Ikibazo ni amafaranga, chéri. Biriya bintu bisaba amafaranga by'aba boyfriend n'aba girlfriend. Oya, amafaranga ntashakwa. Ikibazo ntabwo ari amafaranga, twazayashaka. Hari igihe bihinduka bikaba ngombwa ko ari umwe uyashaka. Oya. Njye nawe twazashaka, ni ukuri naragukunze, nkunda uburyo uteye, nkunda mbese nkunda taille yawe. Yo, mwarakoze. Oya, mbabara please, wifata nkaho bisanzwe. Njye naragukunze, ubyumve. Uri serious se? Sérieux pe. Aretse tukabiganiraho nk'undi mwanya dutuje twese. Yambabara, nyumva pe. Niko. Kuko umutima wanjye ndumva ntazi ukuntu umeze. Aka kanya uramutse umbwiye ko unkunze nanjye byanezeza cyane. Amafaranga ntashakwa. None se nkubwiye ngo ndagukunze, byaba bihagije gute? Urukundo ni rwo rwa mbere, amafaranga twazashaka nyuma. Amafaranga twazayashaka nyuma. Yego, ni ukuri pe, byumve ko ngukunda, narashize mbese. Ibyo bintu rero nta muntu ujya ngo umuntu amukunda. Ariko numva byaba byiza ko twabiganiraho wabitekerejeho neza. Hari igihe wenda ari nk'ikintu uba ubonye ukumva ubyiyumvishemo gutyo, tukazabanza tukaganira, ukabanza ugatekereza neza, nanjye ugatekereza ku byo nakubwiye. Ese ko utambaje n'izina? Ntabwo wambajije ngo nitwa nde? Nari ngiye kuri kubaza nuko nabonye kuri nimero na sevinzeho Cadette, I mean. Cadette. Ni mwebwe. Yego. Ni uko rero rwose mama, mufite n'izina ryiza. Twazabitekerezaho tukabiganira. Oya, mbabara pe, mbabara ubinyemerere. Kuko umutima wanjye ndumva ntazi ukuntu umeze. Si Ni ukuri naragukunze. Ibintu bahita babyemera abantu batarahura, ngo babonane, ngo barebe, hari n'igihe wabona wenda wibeshye. Oya, ntabwo nakwibeshya, atari gusa ubu kumwe. nakwibeshyaho. Oya, ntabwo nakwibeshyaho pe. Reka tuzabiganireho rero mama. Sawa, murakoze. Sawa sawa. Yego.